Hi guys, ndabasuhuje mbifuriza amahoro y'Imana, mukomere cyane. Ni Mukankiko w'Imana kwa Mutabazi. Ndabaramukije mbabwira nti mukomere cyane, mufunge pinya ababishoboye, batabishoboye kandi namwe mukomeze mugerageze, bizagira aho byemere. Ndabasuhuje. Nagira ngo mu minsi ishize nigeze kubereka ndi gutera inyanya, ndi gutera urusenda, ariko ntabwo mwigeze mumbaza uko byaje kugenda. Ngo niba zareze, niba zitareze, niba zihari, niba zidahari, uko byagenda ntabwo mwigeze mubimbaza. Ubwo nagira ngo muri aka kanya mbereke aho bigeze. Iza mbere naraziriye. Ubwo rero reka nze mbereke, wenda reka maze mbereke ya nsina yanjye narayibyaruye. Reka nze mpindure position. Ngiyi narayibyaruye, maze kuyibyarura ndi bubereke wenda izo nabyaruyeho. Ubwo rero maze kuyibyarura yazanye urukoma nguru, urundi rugiye kuzaho, uru nguru rwaje nyuma y'aho maze kuyibyarurira. Murabona aho rugeze, rwaraje. Ubu rero mu minsi iri imbere nshobora kuzabereka igeze iriya hejuru. Ubwo rero ibi ni ibiti byanjye, ni indabo zanjye nateye, narazivanze none zimwe uru nguru rwarabye, rwatangiye kuzana indabo. Nashyizemo n'utundi nabyaruraga ahantu kari kanze gukura, ngashyiramo aha, none kakuze. Ubwo rero murabyumva ko ibintu bimeze. Ya jardin yanjye rero nguko yabaye, za nyanya zanjye zarakuze, zajeho. Murabona ko hari izigiye guhisha, nzasoroma nk'ejo bundi. Niba hava izuba ryinshi nzayisoroma nk'ejo bundi. Urabona ko rwagiye rukagenda rukagera, rugakurikira izuba, rukagera hariya, rugiye kumanuka, rugiye kuraba. Buriya ziriya zose zizaraba. Ntabwo hajeho nyinshi cyane, ariko ziriho kamemu, ziriho, zarakuze. Urabona ko nagiye hanze gushaka ibiti nkera kubizana, ya fumbire nateyemo kirimo gisaza, sinzi impamvu. Menya imizi buriya yaramaze ku imizi yarageze hehe, yarabuze, itaka ryarabaye rikeya. Naberetse urusenda rero, naberetse za puwavuro. Hano hajeho ebyiri n'igice. Dore uko zimaze kungana. Maze kuvomerera rwa rusenda rwanjye, narwo ruriho. Ntabwo nzi niba ruzera cyane, ruzatukura. Izi ngizi ni za harya zita ngo iki? Sinibuka uko muzita. Ubwo rero murashobora gusoroma. Bazita, ntabwo ari rosemary, ntabwo ari zo, bazita basilic, basilicum, voilà. Hanateyeho urundi rusenda narwo, niba ari kamurari, niba ari iki simbizi. Narwo rwarakuze, naruteranye, narushyize mu kintu kimwe n'ururabo rwanjye. Narwo murabona ko rumaze iminsi rwararabye, rurimo kugira, rurimo kurangiza kuraba. Nirurangiza ariko haje hatangiye kuzaho izindi, murazibona. Rero hano hari urundi nateye narwo rwihishe hano inyuma y'urusenda, narwo rwarabye. Rero igikakarubamba cyanjye nacyo cyihishe hano inyuma. Murabizi ko ari umuti ukomeye cyane ku bintu byose. Iyo uyisigaho bigakira. Ahantu hose hari ubuntu butameze neza mu mubiri, birakira. Hari n'abarunywa. Ubwo nateye n'uruyuzi, uruzi rwanjye rurimo rukura. Sinzi niba nzarurya ibisusa, sinzi niba nzarurya ibisusa cyangwa nzarwihorera. Murabona ko sinzi impamvu rumwe ari udusimba twaje tuba aha ngaha, simbizi. Reka nicare hasi ku ntebe yanjye. Hari abandi ngo bazaze dusangire agafanta hano, ariko nabuze n'umwe waza, ngo murantinya, simbizi. Ye, reka nicare hasi mbere, reka nicaye. Hano rero jardin yanjye nakoze, ariko sinzi udusimba twajemo tuza kubirya aho twavuye. Rero ngomba kujya gushaka umuti wo guteraho kugira ngo ubusimba bupfe, ndebe ko hari icyo nazaramura. Hari udusimba twajemo tumeze nka nyamwihina, twagiye tugenda tubirya. Murabona ko rwose twabyangije, ntabwo nzi aho twavuye. Ariko nateye bwa butunguru bugize, ariko ntabwo bwakuze kubera ko ubwo murabona ko hano nta zuba ryinshi rihagera, niyo mpamvu. Ubwo rero ni uko ngomba gushaka umurima wo hanze nkahingamo, kubera ko murabona ibyo nashyize ahagana hejuru kabe mu byarabye, n'inyanya ziri hejuru zarabye. Ahangaha ejo nahaciye izo kurya, naraziriye rwose, zari ziryoshye cyane. Nazikuye kuri aha ngaha, nazikuye aha ejo, hasigaramo kano, ziciyemo, zari ziryoshye cyane cyane. Ariko rero ya nsina yanjye nabyaruriye kuri ya yindi yindi, ngiyi nayo yazanye urukoma aho yibereye. Murabona ko mfite umurima wo mu nzu. Reka wenda tuganireho gakeya akandi kuganira akandi. Ahangana nateye ubutunguru mu mazi, ariko bwarakuze, hari ubwo nariye ubundi buragira. Ahangaha nakaseho ubwo nariye, ikindi kirazamuka. Ni ugushyira mu mazi gusa, nta kindi, ubutunguru burakura. Uru nguru rwabuze kuruzamuka. Dore ngizo nazishyize mu macupa gusa z'amazi zirakura. Ntukavuge ngo wabuze uko urya uko utera ibiryo. Iyo ufashe igitunguru ukagishyira mu mazi kirakura, ukaba wakirya ibibabi mu nzu rwose. Hariho nk'igihe ubigura inaha cyane cyane, ubigura byamara kwera, bambe byamara ugasanga ukabona byamereye mu nzu cyangwa muri firigo, warangiza ukabijugunya, aho ujya ubishyira mu mazi birashibuka. Muri izi ndabo zanjye nazo zirimo zisaza, impeshyi irimo irangira, ndazishyizemo impeshyi igitangira. Hano hari ubwo ngomba kubyarurira ahantu ruri mu mazi. Dore n'aka ngaka kararabye, ni akararabye, bara hari abaturanyi bajya gukora umunsi mukuru no kubafurima. Dore ngaha rwose indabo zanjye murabona, inyanya zanjye murabona ko zatangiye kwera, ntimugire ngo hari ikindi. Ndabashuhuje rero, mbifuriza amahoro y'Imana, mukomere. Imana y'amahoro ibahe umugisha. Niko bimeze, Imana y'amahoro ibane namwe. Nabasuhuzaga babwira nimwe weekend nziza, abari bujye muri weekend, noneho abatari bujye muri weekend namwe abafite akazi muzagira akazi keza. Ubwo naho ubutaha turimo tuganira ku bindi bintu, ndagira ngo mbereke za nyanya nateye uko byaje kugenda. Mwabibonye ari inyanya ebyiri, zimwe zifite inyanya z'ibibundi, izindi zifite utunyanya tunyorosheje. Mukomere cyane, Imana, bye bye.